Mana, waje urashyira mu gaciro koko. Nje kuki unyanga ukangira gutya kuko? Mana, kuki unyangaga? Yewe, njye nabyibukaga nkumva Nyagasani we. Mana, koko kubera iki wabyemeye kugira ngo ababyeyi banjye bose bapfire rimwe? Ubuse kwari ukubera iki, cyangwa kwari ukugira ngo n'ubundi kubaho ntabwo, ko mbona bindambiye, ko mbona nta kintu nakora? Ubundi se njye maze iki? Ubundi wajyaho wagenda nkabakurikira, n'ubundi gusa uko mbona ntacyo maze ntabafite. Mana, koko ubu ni ukubera iki? Abantu bose nta kintu bakimbwira, nta nubwo bakindeba. Gusa ni ukubera iki? Byarutwa kubakurikira, n'ubundi gutunga nta babyeyi nta kintu waba ufite. Ubu ngubu ukuntu twabagaho twishimye, none ubu ngubu mpora njyenyine nigunze. Gusa ni ukubera iki? Ubundi kubona ababyeyi mfite ntacyo bimaze, gutunga ugatunganirwa n'ababyeyi nta kintu byaba bimaze. Mana, koko ubu nakojeje iki? Ubu buzima mbayemo hari abandi bantu baburimo, cyangwa ni ikigeragezo washatse kuduha? Ubu abandi bana bafite imiryango, bafite ibyo kurya, ni ukwirirwa ndi kuzerera nka mayibobo. Mama na papa baradutaye, bashiki banjye ntanzi iyo bagiye, bene mama nabo sinzi iyo bagiye. Mana, koko ubu iki kigeragezo wadushyize muri kigeragezo ki? Kubona nta n'amahoro nigeze ngira kuva mama na papa batana. Mana sha, ubu hariho abantu baryoherwaga n'ubuzima bakibuka ko hariho n'abantu bababaye wenda. Mana, kuki waremye abakire n'abakene, ugashyiraho kuvuga ngo ijambo ubukire n'ubukene? Mana, waje urashyira mu gaciro koko. Nje kuki unyanga ukangira gutya kuko? Mana, kuki unyangaga? Yewe, njye nabyibukaga nkumva Nyagasani we. Mana, wenda amagi imwe uzanyereka mama, ndebe wenda uko asa nuko ameze, kuba yarantaye akanana abana. Mana we, akanana abana bagera muri batatu, nta no kwibuka wenda ngo yasize abana. Nubwo nanjye nageze aho nkaba atawagiye gushaka ubuzima, nagera muri Kigali. Mana sha, ibyambayeho. Wenda kera mbonye n'uwo naje ndaturira amazi n'ibishyimbo. Mana, ubuzima ni hatari. Wenda iyo uza kubona ko bidashoboka ukagira nkitahira hakiri kare, wenda iyo abandi bajagaho, wenda hari ubundi buzima atari ubu. Inzara, nta mazi yo kunywa, nta n'umugati, nta n'igiceri cya senkani wenda ngo ugure n'ibomba. Mwana, ubu ntabwo ari ubuzima gusa. Macupa. Karabe boss. Narakakaye boss. Akazi urangije kuhakora se? Gusa nakarangije. Karangije? Mm. Bosco hariya hirya nabonaga hameze ibyatsi hari inyuma y'inzu. Hariya hose ku irembo mu gipangu. Aho usohoraga inkokora. Bose. Aho usohoraga inkoko. Bose. Uzi ko njyewe se iyo wambeshe njyewe bihita biba bibi. Uzi ko nakubesha se nawe nakubesha iki? None se ariko nyine se nshaka. Cyabona amahoro tu, ariko ntabwo mperuka yo cyane ariko se. Cyane ntabirenga tu ko nasize hamwe ko hakiri. Ntabwo nasize we nawe bakiriye uko ameze. Ese ubu abantu bo mu cyaro babaho bakennye buriya? Ese mu cyaro uko bakira umwe bacakinye barahiringiye babaye bahiringiye. Ese ubona hano bagikennye muri iyi si? Turabose. Aho kuki urabona ngo uri mu mazu ufite amamodoka kugira ngo nawe kujyana n'abandi niko bameze. None se ubu tuvugishe ukuri, urankorera pe, ariko se ubona kunkorera amafaranga uhemba mbona ari icyo akumarira? Afite akamaro si kuba ngeze mu rugo mu cyaro nkagura agatungo, nkagura agakwavu, nkagura nk'akagurube, nkagaha mu rugo nkakorora gusa ntabwo namuha ari akamaro. Abandi bari kubakisha za etaje, wowe ukagura inkwavu. Ariko boss, ariko buriya uzi ukuntu nageze iwacu wumva wenda karanyishe. Kubera iki? Nsanze abantu baragiye noneho uko n'abasena nsanga noneho baragiye barahirimbira. None se barahirimbira? Bagiye barahirimbira, baragenda babatinya kuja. Muri vizore mu bantu bagiteyemo cyose. Amabose ndagaca ariko guca umuntu wo mu cyaro yirirwa amazi akarara no hanze bibaye ngombwa noneho yaho no. Ese ubu wamira amazi wayamira ugakigira? Ndagaca. Amazi nayo kunywa wagize inyota, ese amazi nayo kujyaho nayo kunywa washora? Ari ukunyura mu cyaro nakabatsi kano kazu kawe naka bakumva ko wifuza nawe ukajaho. Kanza nkwereke rero macupa, sibyo? Ngiye gufata nk'umwana wawe. Nanjye ndabizi. Ngiye gufata nk'umwana wanjye, ariko burya ubukene bwose buva mu mutwe, ubukene bwose buva mu mutwe gute? Ni urugendo abandi baharanira kugura indege, wowe ukaba uharanira kugura urukwavu rwa 500. Urumva ubwo nibwo bukene bwa mbere bwo mu mutwe. Ese ni gute uzakira ukugura urukwavu rwa 500 no guharanira kugura indege? Nanjye ndabizi nyine, none si muri ndabizi nyine ntabwo bose ntabwo ndabizi ntabwo amafaranga atageze muri 15. Nta bakene bakihaba, ntabwo. Ariko none se Kaza mubwire ikintu cya mbere nemeza ko nta bakene bakihaba. Abantu dufite amafaranga, abantu twaragize amafaranga turahise gusa. Ni gute se iyo abantu babakiye kandi dufite amafaranga? Nta bantu bari kuburara bahari, ntabwo. Ariko bose naho Ntabwo. Ni ukuri kw'Imana bageze mu cyaro iwacu ugasanga ukunda abantu bahirimbiye bakinye babaye bahiri 6 ntabwo ati iyi nta sirimu.